Shalom, kaze kuri uyu munsi wa 206 muri uyu mwaka w'2023. Uwiteka akomeje kuduteza intambwe. Ese uribuka ko twahereye ku munsi wa mbere, iminsi 206 irashize. Ese ubwo si ubugenge bundi budasanzwe? Iyo ni imirimo y'Uwiteka. Ntumwibagirwe, ahubwo uhore witoza kumuha icyubahiro. Kuri uyu munsi yongeye kuvugana natwe. Ukomeza kwizera nk'inkingi izakugeza mu byo ushaka kwigukorera. Rwandikiwe Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 2. Icyatumye abakera bahamywa neza nuko bari bagufite. Icyatumye abakera bahamywa neza nuko bari bagufite. Kwizera iyo umuntu agufite arakomera. Nubwo uri guca mu nzara ariko ntubure kwizera. Nubwo uri guca mu bukene ariko ntubure kwizera. Nubwo uri guca mu bibazo bikomeye ariko ntubure kwizera. Nubwo urugo rwawe ruri mu mazi abiri ariko ntubure kwizera. Nubwo abana bawe utazi uko ugiye kubarera ariko we gutakaza kwizera. Nubwo fiyansaye yawe ubona harimo utubazo twinshi, ntubure kwizera. Nubwo imisengere yawe nayo ubona iri kugenda bigura intege, wibura kwizera. Nubwo mu kazi bidafite ishusho, wibura kwizera. We wibura kwizera kubw'ibibazo by'umuryango, wibura kwizera kubwa business itari kugenda neza. Nubwo irimo ihonda umutwe, do not lose faith. Nubwo bitameze neza, wibura kwizera. Nubwo bitameze neza n'inshuti zawe, wibura kwizera. Wowe komeza kwizera nk'intwaro. Gukomeze muri ayo majoro, gukomeze muri ibyo bibazo, gukomeze muri ayo marira, gukomeze muri ako gahinda, gukomeze. Komeza kwizera. Uraza kubibona. N'intwaro igibasha gukora ikintu uyikoresha atari yiteze ko yakora. Wegumana iyo ntwaro gusa. Kwizera n'intwaro, yigumane, ntutakaze iyi ntwaro. Wera, turagushima kubw'uyu munsi mushya. Aya n'andi mahirwe uduhaye. Uyu mwana wawe reka akomeze kwizera. Reka azamuke mu kindi kirere gituma akomeza kukwizera kurushaho. Aya majwi amwongorera amubwira kwirwanirira, ndayacyashye mu buzima bwe. Ijambo ryawe rimurikira umutima we, hanyuma uwo mucyo utamena imbere y'intambwe ze. Ereko sataya moshikerebo. Urakoze Kristo, mu izina ryawe Yesu, amen.